Yes, inshuti bakunzi Bangufashe TV, mwaramutse. Muri kino gitondo rero dufite umunyeshuri uri kwiyemeza cyangwa se uri kugerageza kugira ngo yinjize imodoka mu kizamini cyitwa T-cross, bakunda guparika ikinyabiziga basubira inyuma. Murabona ko imodoka yari yayiteye hariya imbere, arangije agenda asubira inyuma. Ubundi hariya iyo ugeze hariya ucungana na ririya kona risa nkaho ari irya nyuma, ukareba ko usigaje agatwe kariya kona, warangiza ugakata imodoka yose iburyo, warangiza noneho ukazamura ikinyabiziga ureba mu ruhande rw'ibumoso kugira ngo ucungane na ririya kona rya nyuma. Noneho wamara kubona uribonye, ukagorora imodoka ukayizamuramo. Ariko kubera ko nyine umunyeshuri we arimo kwiga, urabona ko hariya ririya kona we target yo kugira ngo amenye mesure, urugero rw'aho yari gukatira, yari atarahagera neza, ku buryo urabona ko amaze gukata asa nk'ugonga ririya kona arikozaho. Urabona ko na rino ry'inyuma azamutse yarikojejeho, ariko arangije asubira inyuma, kandi biriya ntabwo byemewe. Muri makeya rero yakagombye kuza kugorora amapine kugira ngo arebe neza yuko wenda arimo hagati na hagati mwariya makona. Turaje rero, tuzagerageza kubakorera videwo noneho imeze neza ibereka ese ni gute umunyeshuri ashobora kwinjiza imodoka muri parking baparikamo ikinyabiziga basubira inyuma. Kubera ko ese ni ayahe mabwiriza tugenderaho, ni ayahe mategeko tugenderaho? Ese iyo umunyeshuri agiye kubikora, urabona yuko n'ubundi ntabwo aba areba imbere. Urumva kino kizamini dayeri kiranakomeye, kubera ko urumva ntabwo uba ureba aho ugana, ariko byarangiza ariko ukagerageza kubikora, imodoka ukayinjizamo neza muri iyo parking wasabwe guparikamo. Yego, ubwo rero ni ukuvuga ngo urabona aracyarwana no kugira ngo agorore neza imodoka, noneho abone kuzamuka, ariko urabona ko byamugoye. Urabona ko hano yasaga nkaho yari arimo neza, ariko yibagirwa kugorora neza, arangije n'ubundi mu kuzamuka isa nkaho ayitambika, noneho ririya kona, ririya pine ry'imbere rikora kuri ya makona y'imbere amwe asa nk'akase gutya ku ruhande. Urabona ko ari kugoragoza, ari kugoragoza. Urabona ikona rimwe yarigushije hasi hariya. Rero nta nubwo wakabaye ugera hariya, ntabwo wakabaye ugera hariya kuri iriya étape. Hariya baba bakubwiye ugasohoka, kuko uba watsinzwe, warangije gutsindwa, warangije gutsindwa. Bo ni ukuvuga ngo rero kiriya kizamini rero gikorwa gite? Amakona aba arimo muri T-cross aba ari angahe? Ese amakona agenderwaho kugira ngo ubashe kubikora neza ni ayahe? Ayo makona rero cyangwa se ubwo buryo bw'imitwarire bwo ni ubuhe? Ubwo rero ni ukuvuga ngo mwebwe mukomeze mukurikire kuri Ngufasha TV, tuzajya tugenda tunabereka aho amakosa akorerwa ndetse n'aho ushobora kuyakosorera. Mu minsi mike rero turaza tubakorere videwo nziza, videwo ya T-cross. Urabona ko arasohotse, noneho tubibakorere neza. Murakoze cyane.